Nongeye kubasuhuza abakundi ba Vision Online TV, nongera gushimira umuntu wese wakanze subscribe, kandi nawe utarayikanda nizere ko aka ngaka ariko kanya ko kuyikanda, akaba ari nawo munsi wo kuyikanda. Kandi nongera gushishikariza abantu mwese kumwanda subscribe. Uwayikanze we rwose ndamushimira, kandi nifuza ko Imana yazaza ihora imuha umugisha, kuko ni umuntu w'agaciro kuri ino channel yacu, kuko wakoze ibintu umuntu wese atabasha gukora, kuko hari benshi banga kuzikanda, ariko wowe wayikanze nongeye kubigushimira. Rwose uri umuntu w'ingenzi kuri ino channel yacu. Kandi nongera gushimira abantu bose bareba video bakazirangiza, ukagera ku mpera y'iyi video, kandi rwose uri umuntu w'ingenzi cyane. Rero siniriwe njya muri byinshi cyangwa njya gutinda mu makona, wabizi amagambo aba ari menshi, ariko reka mubite ku ngingo. Hano kuri screen zanyu muri kuhabona igiki? Sinirirwa mvuga byinshi, muri kuhabona moto. Murabona ni moto nziza cyane, ni moto ya 75. Iyi ni moto rero iri kugurishwa ku giciro gikeya, kandi rwose iyi moto murabona ko irakomeye, ibyangombwa byayo biruzuye. Rero iri ku mafaranga make, iri kugurishwa. Ubaye ushaka kuyigura wahamagara kuri zino nomero mubona kuri screen zawe, cyangwa ukatwandikira tukabasha kugufasha, ukabasha kuba wayibonera ku gihe. Kandi icyo nakubwira cyo nanagutangariza, izi moto nta guhenda guhari, turi kwitangira ku mafaranga makeya cyane, kuko ino moto ukuntu uyibona turi kwitangira ku mafaranga 800,000. Uko wumva ko urumva ko 800,000 ni amafaranga make, ntabwo ari amafaranga menshi cyane. Urebye ukuntu ino moto imeze, urabona ko ino moto iracyari nshyashya, kandi ni moto ibyangombwa byayo biruzuye, birahari, ni full. Ubaye uyikeneye rero waduhamagara kuri zino nomero uri kubona kuri screen yawe. Kandi ikindi kintu nakubwira cyo, moto zindi zirahari nyinshi cyane. Ubaye ushaka n'izindi zirahari, guhera ku 800,000 kugera kuri 2,500,000, twaguha moto nziza kandi zikomeye, zifite ibyangombwa zuzuye, zujuje ibyangombwa byose bisabwa. Ubaye rero ushaka iyi moto cyangwa izindi nyinshi, kuko moto tuba zifite nyinshi cyane, waduhamagara kuri zino nomero ziri kuri screen yawe, ubundi ukaza tukagufasha. Dukorera hano ku Muhima, ukaza rwose tukakwihera moto nziza cyane zikomeye.